bakunze basusuruka nawe TV mwaramutse neza mumeze mute aho muri hatandukanye nizere ko mumeze neza uyu munsi rero tugiye kuganira byinshi kandi twanzike ariko cyane cyane yuko tuributsa ko insanganyamatsiko y'ikiganiro ni umuco tugiye kuganira ku muco ubyaranze umuco umuco w'abakurambere gakondo nyarwanda ba bandi dukomoka twese ibisekuruza byacu bigende bihererekana kugeza ubu tukaba turiho turi abanyarwanda dufite umuco kandi umuco utari cyo umuco udaciyemo amacakubiri ahubwo umuco udurije hamwe nk'abavandimwe nk'abanyarwanda nk'abende kanyarwanda uyu munsi rero tugiye kuganira twanzike ariko mu by'ukuri turi kugira ngo tuganire urubyiruko rukurikiye kino kiganiro kugira ngo baze kugira byinshi batoramo kandi byabubaka byabagirira akamaro cyane cyane yuko hari biba byigenda byangirika cyane cyane mu rubyiruko n'abatari urubyiruko yewe no mu bakuze hari abantu usanga batacyubahiriza uko umuco wakabaye ugenda cyangwa se uhagaze tugiye kwanzika rero mu kanya gatoya kugira ngo nyuma yaho hanyuma rero nk'uko nari mbibabwiye tugiye kwanzika noneho tugaruke neza mu kiganiro twanzike tuganire kimwe ku kindi ukuntu umuco wagiye uranga abakurambere bacu ukuntu natwe tugomba kugarura tukawubakira tukawigisha abana bacu tukabigisha abadukomokaho n'imiryango yacu muri rusange yewe n'abana twigisha mu mashuri abanza ayisumbuye n'andi agiye atandukanye ya kaminuza n'andi agiye atandukanye amashuri menshi cyane turi kugira ngo tugane turebe uburyo twasigasira umuco bavandimwe banyarwanda banyarwandakazi namwe muri hanze y'igihugu cy'u Rwanda ku migabane itandukanye itandukanye nizere ko iki kiganiro abantu bagikurikira bazagikurikira gifite icyo kigomba kubasigira ku bijyanye n'umuco hari abantu bari muri diaspora ariko ari abanyarwanda then bakeneye kumenya ngo ese nubwo turi burayi twe twasangizwa gute umuco gakondo nyarwanda umuco dukomokaho umuco waranze abakurambere bacu cyangwa se abo dukomokaho abo nabo nizere ko barahari kandi bagomba gukurikira kino kiganiro hari abantu bari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nabo ari abanyarwanda bavuka mu Rwanda cyangwa se imiryango yabo ikomoka mu gihugu cy'u Rwanda nabo bakavuga ati iki kiganiro cya MC Ntambara Vincent gishingiye ku muco nanjye nyikurikiye hari ibintu byinshi cyagenda kisigira kandi nkagenda mfite icyo kinsangiza n'abandi bari ku bihugu bitandukanye hari abari za Kenya hari abari Tanzania hari abari za Rusaka za Masisi za Kinshasa abantu bose bari ahantu hatandukanye tukujya tubabwire za Zambia kwa abantu bari aho ngaho turizera neza ko mugiye gukurikira ikiganiro cya MC Ntambara Vincent gishingiye ku muco umuco gakondo umuco utari icyo umuco utagomba kuzana amacakubiri kugira ngo tube bene kanyarwanda ndi umunyarwanda nk'uko bisanzwe mu ndagaciro z'abanyarwanda tugiye kuganira ku bintu bitarenze bine cyangwa se bitanu icya mbere ndahera uko abakuru bagenzaga umuco waranze abakurambere bacu nuko umuntu yabaga aturanye n'undi umuvandimwe ukomeye yabaga ari umuturanyi wawe umuswe arabivuga neza ngo jirane yake niyo ndugu yake umuvandimwe wawe ni umuturanyi wawe then umuvandimwe wawe ni we umuturanyi wawe urugero wowe ntabwo niba ufite umuvandimwe wawe uri kure example utuye mu mujyi wa Kigali ku Muhima ufite umuvandimwe muvukana mu maraso cyase munda atuye ikabuga ureba urugero aho ngaho ubuye n'ikibazo bavandimwe shuti za suruka nawe TV shuti za MC Ntambara Vincent urahuruza umuvandimwe wawe cyase urahamagara umuvandimwe wawe ari ikabuga lakini uri kumwe na jirani yake ku Muhima uribaza ko ninde muvandimwe uri bugutabarimwe tugiye kureba ku muvandimwe uri ku Muhima ari we muturanyi wawe n'umuvandimwe wa muvukana mu maraso cyase munda cyase muri famiye uri ikabuga mutubwize ukuri ninde muntu uri bukugereho imbere ninde uri bukuze imana imbere ninde uri bukugeze kwa muganga imbere ninde muntu uri buguhamagariza imiti imbere aho hantu muhumve neza ndagira ngo mbabwire ko bavandimwe umuco wumva hantu wari ugiye ushingiye wasangaga abantu baturanye ugasanga igihe kimwe barica bakavuga ati tugomba gusangira umuryango ukazana abana umubyeyi w'umugore ukeze w'umumama n'urundi rugo ugasanga inga eshanu uko zigiye zegeranye
uko zigiye zikurikiranye zituranye ugasanga za buri hamwe bari gusabana abana nibwo bamenyenaga amazina umwana wa kana kayitwa gutya uko akana kayitwa gutya buraya yitwa gutya turangana uriya urenda mu ruta turushanya umwaka turushanya ibiri bara abana babimenyenaga cyose bya bintu abana babimenyaga kubera ko abaturanyi ikindi bagira giye bakicira bakaganira ababyeyi babo bakabahuza bakagira kuganira bakamenyana bagakina bagakirana hari cyo bitaga gukirana sinzenda mu muco buriya ni kintu cyagiye kiranga abana kandi n'undi kiri mu muco abana bakiranaga kubera ko baziranye baturanye akakanya urasanga umwana wo kumuvandimwe uturanye n'undi muvandimwe agira imyaka 10 nta wuziranye n'undi agira imyaka 20 nta wuziranye n'undi ukibaza uriya muvandimwe cyese uri bari abana ko baturanye ababyeyi babo baturanye kuki umwana agize imyaka 15 ataramenyana n'undi atazi ngo yitwa nde hari giye twe twibwira ko ari byiza kuri twe kandi byiza ku miryango yacu ariko ugasaba imbo berasenye umuco wacu umuco twubakiye umuco waturize umuco dukomoka umuco gakondo nyarwanda twe tukagendera ku mico y'abazungu ariko ugasanga twe umuco wacu urimurangira birababaje cyane kuba twakurikije twakubahiriza umuco w'abazungu tugasiga umuco wacu niba koko usobanutse mu buryo butandukanye ariko ibyo ukora byose akazi ukora kose igihugu uba mu cyose gerageza usigasira umuco w'iwanyu umuco gakuru umuco ukomoka wubahirize uwusigasire urage unawe ujye unawe yigisha abana bawe umuryango uzawukomokaho kuko ndibaza ko we niba ufite umuturanyi wawe ukamara imyaka 15 umwana wabyaye na jirani yake akaba afite umwana ufite imyaka 15 bavandimwe bakaba bataramenyana bataziranye bahura bagenda bari mu modoka umwe asohora imodoka mu gipangu undi nawe asohora imodoka mu gipangu gusuhuzanya ari amahoni gusuhuzanya ari mu kirahuri turibaza uwo muco twe turawukura he ese umuco uzasigara ute uzasigasirwa nande ndashimira nyakubahwa minisitiri w'umuco na siporo bamoriki hari ibintu hari interview nyinshi ajya akora ariko ndagiye mbabwire ko buriya mugabo nyakubahwa buriya afite umuco kandi impamvu ashyizweho itorero ry'igihugu ry'umuco na siporo ntabwo igihugu gifite bije nkeya kuri byinshi bitandukanye igihugu kirebwaho gukora impamvu hashyizweho kiriya kigo cy'umuco na siporo ni ukugira ngo bakomeze basigasire igihugu kigomeze gisigasire umuco kuko igihugu nacyo kiraba gikora bije kikaba kigasanga nikidashyiraho uburyo bwo gusigasira umuco dukomokaho tuzasigara tutakiri abanyarwanda tuzasigara twitwa yenda ababirigi cyangwa twitwa abagande cyangwa twitwa abatanzania cyangwa twitwa abakongomani ariko nibishoboka twe tugomba iteka ryose tuzaguma twitwa abanyarwanda tugire n'indangagaciro za kinyarwanda tugire n'ibintu bigomba kuturanga nk'abanyarwanda urugero uzasanga mu bukwe nyarwanda uzasanga ababyeyi bambaye imishanana uzasanga bambaye urugori uzasanga abasaza bafite inkoni bisobanuye iki se ndibaza ko niba waragenze za Belgique n'ahandi mu bihugu bitandukanye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'indi migabane itandukanye ntago muri gahunda y'ubukwe bw'imico yabo ntago uzabasangana inkoni abasaza ntago ababyeyi uzababona bambaye imishanana ntago uzabona ababyeyi bambaye urugori bisobanuye iki bavandimwe mwebwe rubyiruko mudukurikiye harimo inkumi abangavu abasore ingimbi n'abandi batandukanye n'abatakiri mu rubyiruko harimo abagabo bakuze abamama bakuze n'abasaza bakuze ndabizi neza ko mudukurikiye muri abantu batandukanye mu bihugu bitandukanye imigabane itandukanye hano turi kuganira ku buryo bw'umuco icyo ni kimwe icya kabiri abana mu mashuri ndibaza neza ntashidikanya iyo hatabaho ikigo cy'umuco na siporo habeho minisiteri
y'umuco na siporo bashyireho n'umuyobozi ufite indangagaciro z'umuco, umuco utagomba kurangwa na kirazira. Urangwa na kirazira kwa umuco wubakiye ku mateka y'ibyaranze igihugu, ibyaranze ingoma y'ubwami, ibyaranze igisekuru cy'umuco. Uribaza aka kanya turi ku ngoma ya Repubulika, ubu ni Repubulika, hahoze indi ngoma ya cyami. Izo ngoma zose ndibaze neza ko nta ngoma yasimbuye indi ije gusenya ibyahozeho. Ni igihe kigeze, ni isi igeze, ariko byose tubikora tugendeye mu mucyo. Hari icyo bita umugoroba, kisa umugoroba bazanye umugoroba w'ababyeyi. Mu gihe gitambutse ntabwo umugoroba w'ababyeyi wabaga. Babwije ukuri, impamvu uriya mugoroba w'ababyeyi wagarutse ni ukugira ngo ababyeyi kera baricaraga baba mama, bakicara bakaganira, bagahuza ibiganiro. Ese twebwe bimeze gute mu ngo? Ese bimeze bite twubatse dute? Ese turi kubaha abagabo gute? Ese imbyaro zacu bimeze bite? Ugasanga mumbo bahuje urugwiro, ugasanga naho bakuye inama, baraganira bunguranye inama zo kubaka ingo zabo, zo kubaha abagabo babo, gukunda abana babo. Ugasanga biriya bintu bigiriye akamaro sosiyete nyarwanda. Urumva? Rero bavandimwe, ndi kugira ngo aho ngaho tuganire, twibukiranye kandi ibingibi insanganyamatsiko turi kuganiraho ni umuco gakondo, ni umuco nyarwanda, ni umuco utari icyo dukomora ku bakurambere bacu, ni umuco utagomba kuturanga mo amaca, ni umuco. Iyo bavuze ngo ni umuco utari icyo, ni umuco utavangiyemo umwanda. Twe tugomba kugira umuco gakondo, umuco dukomoraho abakurambere. Ndizera neza ko ngo byumvikanye, byasobanutse. Icyo tugiye gusorizaho, tugiye gusoriza ku buryo ki abantu babaga basangira. Hari icyo bita umuganura. Uribaza umwana muto kugeza ubu ngubu, nibyo nahoze mbabwira ngo Minisiteri y'Umuco na Siporo yabayeho, igihugu cyakoze bije gisanga hagomba kubaho Minisiteri y'Umuco na Siporo. Iyo bavuze ngo ni Minisiteri y'Umuco na Siporo, ni ikigo gisigasira umuco w'igihugu. Uzumva ngo hari i Nyanza hari ahantu hari umuco ndangamurage nyarwanda, siko bimeze? Harahari uzajyayo usangeyo inzu z'ibyansi, zo twita inzu z'ibyansi. Ziriya nzu nizo abami babayemo, nizo basogokuru babayemo, nizo batubyariyemo. Impamvu igihugu kisigasira ziriya nyubako, kigasigasira icyitwa ibiseke, inkangara n'ibindi bitandukanye, n'imihoro yahozeho, hari mu muhoro biturunana. Ushobora gusanga ari umwana mutoya w'ubungubu utazi umuhoro biturunana. Umuhoro w'urunana wari umuhoro wigonzemo umeze, sinzi yenda ari inyamaswa yitwa ikiyongoyongo, sinzi irimo amuyizi. Ugasanga umuhoro wigonzemo wari umuhoro mwiza cyane abantu bakoreshaga. Uko ingoma zigenda zisimburana niko bimwe bigenda bisiga, ariko igihugu kiragaruka. Bya bintu twagiye dukoresha, bya bikoresho byakoreshejwe n'abakurambere bacu bakuru cyane, barabigarura bakabishyira mu nzu ndangamurage y'u Rwanda, bakabigaruramo abagiye gusura inzu ndangamurage bakabisangamo. Inzu ndangamurage n'abatazaherereye nk'abo mukuri ikiganiro iri i Nyanza ubwo ni mu karere ka Nyanza, ariko ni Huye. Ukizamuka utaragera mu mujyi wa Huye, aho ngaho niho inzu ndangamurage y'u Rwanda iri. Uzasangamo byinshi cyane byakwigisha, wakuraho amakuru y'amateka yaranze igihugu cyangwa se ibyaranze umuco nyarwanda. Ikiganiro cyacu uyu munsi rero bavandimwe, na tujye kugisoreza insanganyamatsiko yari amateka y'umuco, cyangwa se ikiganiro kiganisha ku mateka y'umuco, cyane cyane urubyiruko n'abari ahantu hatandukanye mu bitandukanye batabashe kugira amahirwe yo gukurira mu gihugu kubera impamvu zitandukanye. Hari impamvu yo kuba
imiryango yabo yarimutse ikaba iri mu mahanga kubwo impamvu z'akazi n'izindi mpamvu zitandukanye, ariko kugeza ubu ngubu tugiye tubasangize ikiganiro amateka ukuntu yakabaye agenda. Tuzakomeza tuganire episode zitandukanye kuri iki kiganiro. Uyu munsi rero tugiye ni ahangaha bavandimwe, mwemwe kuri iki kiganiro mwakigejejwe na MC Ntambara Vincent. Ndabakunda cyane, ni njyewe uhari mpari nk'umusizi, ntabwo ndi umusizi wasizwe, ntari umusiganuzi wasiga siganuje umuco kugira ngo nsige nanjye nkubwiye ababyiruka cyangwa se abatoya n'abakuru kugira ngo bagende bibukiranye uko umuco wahoze kandi ugomba kuzahora uhagaze. Murakoze rero, bye bye, ciao ciao, tuzatugomeze tubageze ibindi biganiro. Imana ibarinde.